Murumve twana twanjye n'abaraza urukundo. Wow, welcome on Shalfab Official on YouTube channel. Murakaza neza kuri YouTube channel ya Shalfab Official mu kiganiro The Midwife Skills. Niba uri kunyumva rero, bisobanuye ko uri amahoro kandi ukaba ugihumeka umwuka w'abazima. Imana ikumpere umugisha. Niba utarakora subscribe, please, iki nicyo gihe cyo kuba wakora subscribe. Ubushize twaganiriye kuri ino chapitre ya mbere turiho, tuganira tureba ese urukundo ni iki. Mu by'ukuri uyu munsi kuri topic ya kabiri nabateguriye ku moko y'urukundo, nabateguriye amoko ageze ku icumi yose y'urukundo. Urukundo rero nk'uko twayibonye ni ibyiyumviro biza mu muntu bikamutera kumva ko agomba kugira undi muntu yitaho, bakagirana imishyikirano mu mubano byimbitse. Ibi rero bituma abo bombi basangira twose, bakabwirana twose, mbese bakisanzuranaho mu buryo bisa n'ibyikoze. Kugira ngo rero urukundo rukomeye bisaba ko mutagira ibyo muhishana na bimwe, kutihishanya ndetse no kubahana. Mu rukundo rero burya ukuba hafi y'ukunda mukaganira mukamenyana niko rurushaho kugenda rwiyongera. Abahanga rero bagaragaza ko narwo rushingira ku ntera iri hagati y'abakundana. Mu gitabo rero cy'abagambi cy'Habyara Imana, icyo yise akabana k'urukundo, agaragaza nibura amoko icumi y'urukundo n'uburyo izi nkundo zigiye zitandukanye. Tudatinze rero, reka tubanze turebe ubwoko bwa mbere bw'urukundo. Urukundo ubwoko bwa mbere ni urukundo rusanzwe. Uru ni urukundo rero rugaragara mu mibanire isanzwe y'abantu, aho ushobora guhura n'umuntu ukamusuhuza mukaganira nta yindi nyungu n'imwe umugamijeho. Urukundo rwa kabiri ni urukundo rw'ubushuti. Aha rero uru ni urukundo rw'ubushuti. Uru rukundo ni rumwe umuntu yumva agiriye undi imbangamutima zituma yumva yamwiyegereza, ariko ku buryo igihe yamubuze bitazamuzonga ku buryo ntacyo byamutwara. Urukundo rero urufitiye undi ntagera ku rwego rwo kuba yafata icyemezo ngo bagirane umubano urambye. Uru rukundo rero ruba rwubakiye ku kwizerana, kubahana, gukemurirana ibibazo no gushaka kwiyubakira ubucuti gusa. Ntirugerageza kwikubira umukunzi no kwegerana cyane, ndetse rushobora no kwihanganira igihe habaye amakosa cyangwa se rukayakosora. Ubwoko bwa gatatu bw'urukundo rero ni urukundo rw'agahararo. Aha ngaha muri uru rukundo rero umuntu agira ibyiyumvo byihuse kandi akimariramo undi byihuse nk'uko umuriro w'amashara waka. Akenshi uru ruba rugamije gukemurana ibibazo cyane cyane ibijyanye n'imibonano mpuzabitsina. Iyo umuntu rero adatangiye kugenda yiga undi ngo yige no kumukunda byimbitse, biganisha ku kuba inkoramutima ntiyige kumenya gufata icyemezo kirambye, agahararo karashira, urwo rukundo rugahita rushira. Ubwoko bwa kane rero bw'urukundo ni urukundo rutavuga. Muri uru rukundo rero haba harimo gufata icyemezo cy'umubano urambye, ariko rukabura ibirungo nk'uko bivugwa mu mvugo y'ubu ngubu. Ni hahandi rero uzasanga umusore akunda umukobwa akaba anamwizera, yumva yabana nawe, ariko ukabona ntashishikariye kumwegera ngo bishimane. Cyangwa se umukobwa akaba akunda umuhungu agatinya kumwegera no kumwisanzuraho. Nyamara rero yamara nko kuvaho bari kumwe,
agasigara abwira abandi uburyo amukunda. Uru rukundo rero akenshi usanga ruba intandaro yo kwambikana impeta y'urudasaza, ariko ni narwo rugaragara mu bakimara kubaho. Aba baba bakigana bataramenyerana neza, ariko uko iminsi ishira bagenda birekura, bisanzuranaho, bakaganira, ndetse ugasanga byaryoshye. Ubwoko bwa gatanu rero bw'urukundo, urukundo rwo kuryoshya. Uru rukundo rukomoka ku kuba abakundana barizirikanyeho, bagashaka guhora bagirana ubuzima bwiza bwo kurya ubuzima, bivuga ngo byanyu byo kuryoshya. Uru rukundo rero akenshi rushira mu kuryoshya no gukora imibonano mpuzabitsina, kuko abarukundana akenshi bataba bariyemeje kubana akaramata. Ubwoko bwa gatandatu bw'urukundo, uru rero ni rwa rukundo ruza ruhubutse nk'uko umuyaga uza, aho umuntu ashobora gufata icyemezo cyo kubana n'undi bitewe n'impamvu runaka, cyane cyane inyungu amukurikiyeho. Uru rero ntiruramba, kuko iyo za nyungu zirangiye cyangwa se zikaburizwamo, umwe acukwe undi ukwe, bikarangira aho ngaho. Ibi ngo ni nabyo bituma hari ingo zisenyuka zitaramarana kabiri. Ubwoko bwa karindwi rero bw'urukundo, uru ni rwo rukundo rwuzuye, urukundo rwa yarwo. Uru ni rwo rukundo rwuzuye, ndetse abantu baba bakwiye guharanira kugeraho. Ni ukuvuga ngo buri muntu wese yakifuje yagashimishijwe no kubona runo rukundo. Rurangwa rero no kuba inkoramutima, kubwizanya ukuri, gusangira byose. Ntirukangwa no kwikunda, kandi ntiruhungabanywa n'ibigeragezo cyangwa se ibishuko bitandukanye. Ku bashakanye rero bagirirana urukundo, ugasanga buri muntu buri munsi ni mushya kuri bo. Aba bashobora no kumarana imyaka 20 bakirebana akana ko mu jisho, ndetse bakagira ubwuzu bwo gutera akabariro nk'uko babigiriraga bagitangira kubana igihe bari bahararanye. Abarufite rero mu mibanire yabo baba bashaka guhangana n'ibibazo, kuko rubabashisha gushikama. Ni ukuvuga ngo rero ahangaha abo bantu barufite mu mibanire yabo baba bashaka guhangana n'ibibazo, kuko babashisha gushikama. Iki rero abakundana uru rukundo, buri wese yishimira undi akamukundira ndetse n'uko ari. Ubwoko bwa munani bw'urukundo ni urukundo rwica. Muri uru rukundo abakundana nta kindi bakora uretse gukundana gusa. Rutwara umuntu uruhu n'uruhande, rugashaka kwiharira umukunzi, rugira ishyari ryinshi ryaka umuriro, kuko abakundana baba bumva nta bundi buzima bubaho uretse ubwo gukundana n'umukunzi wabo gusa. Uko ukunda agira icyizere gike cy'uko yaba adakundwa, niko ishyari rimwotsa umutima, bigatuma ahorana atekereza ko yagambanirwa n'umukunzi we. Urukundo nk'uru rero ngo ntiruba rukomeye. Uzasanga abakundana uru rukundo hari ubwo bakundana bitabaho nk'aho bageze mu ijuru, ubundi bakangana urunuka, bananirwa no kwangana, bakongera bakifuzanya bitabaho. Aba bantu rero batekereza gucika iyi gereza y'urukundo rubagira uku, yanayisohokamo akongera kumva nta cyamurutira urukundo nubwo rumutera ishyari ndetse rimwe na rimwe n'agahinda. Urukundo rero rwa cyenda,
gusenga ukunda urukundo rwo gusenga ukunda muri urukundo rero ukunda umushyira hejuru ukamuvana mu buzima busanzwe akakubera nk'ikigirwamana amakosa ye n'intege nke ziwe ntubibona cyangwa se ukabirenza amaso ubishaka kugira ngo umukomeze umwisengere urungo ni rwo bita urukundo rw'intama bene uru rukundo rero ntirutinda kurangira iyo ikigirwamana kirambiwe gushyirwa hejuru no gusengwa cyangwa amafuti n'intege nke z'icyo kigirwamana zitangiye kugaragarira umuyoboke urukundo ruba rurangiye iyo batakireba na kamwe ko mu jisho amaso asigaye abona umuntu ari nk'undi urwo rukundo ruba rushize ubwoko bwa nyuma aribwo bwa cumi ni urukundo rwo kwitanga ni urukundo rwitangira umukunzi aho uwukunda yibagirwa akirebera gusa igishimisha umukunzi atitaye ku nyungu ze abakundana uru rukundo rero iyo habaye ibibazo nibo bishyiraho amakosa yose akayishyiraho bakanigerekaho imitwaro yose ntihirirwa asaba ko undi nawe yirebaho ngo ahinduke ubusanzwe urukundo ni mpanguhe ariko ukunda uru rukundo yemera kwakira bike agatanga byinshi ngo urukundo rutangirika kuko aba arimo kurusigasira uru rukundo rero ni urwo kwitondera kuko urukundo hari ubwo arukoresha akarutegekesha abandi akenshi abikora ashaka ko nawe akundwa akaruguhata yirinda gukoma rutendere iyo atabibonye abivamo akarakara akagira n'urwango nubona ukunze umuntu cyane ntagukunde uzihangane kuko si wowe uba ubihisemo ahubwo ni uko urukundo ruba rutahisemo gutura mu mutima we nubona kandi ukunzwe n'umuntu ntumukunde uzishimire ko urukundo rwaje rukomanga iwawe nubwo uba unaniwe kurwakira ntuzafate nk'ikigoryi uwo muntu washatse kukwereka urukundo kandi ntukamubabaze ese wowe muri rusange usanze ukunda umukunda uruhe rukundo ntirwaba rwaragutwaye uruhu n'uruhande tanga igitekerezo hano munsi comment niba wakunze ino topic ushyireho like ndetse unakoreshe ya usharinge inshuti zawe gumana nanjye rero registered midwife Fabrice Iradukunda kandi ukomeze ukore subscribe kugira ngo n'izindi topic zizakurikira uzabashe kuzikurikirana neza mu kiganiro cy'ubutaha rero tuzongera turebe ese urukundo n'amarangamutima bihurira hehe twongere turebe urukundo nyakuri ni uruhe ese rurangwa n'iki turebe ese wabwirwa n'iki ko umuntu agukunda by'ukuri indi ngingo tuzarebaho ni ibikorwa mushobora gukora hagati yanyu ko mwakundanye cyangwa ko mukundana mukaba mwabasha gushimishanya mu rukundo indi ngingo ni uburyo bwo kwerekana urukundo rwawe urwereka umuntu tuzasoreza ku nama zagufasha kubaka urukundo ruhamye ndizera rero yuko waryohewe n'iki kiganiro cy'uyu munsi ndagusaba ngo ukomeze ugumane natwe Imana ikomeze iduhane umugisha tuzongere tugaruke duhura mu yindi topic ndetse no ku yindi chapitre nshyashya yindi tuzakurikiraho nyuma y'urukundo yitwa Reproductive Health murakoze cyane Imana ibampere umugisha uri umusore uri inkumi uri umubyeyi uri umupapa uri umumama witegura kurushinga ese witegura kubyara cyangwa uritegura kuba wasama kurikira ikiganiro The Midwife Skills hamwe na Registered Midwife Fabrice Iradukunda. Stay in touch. The God of Women, Save Mother and Child.
reducer of neonatal and maternal death in Rwanda, family planning counselor, premarital counselor, primary age counselor, psychological related to the pregnancy counselor. Together again, from evidence to reality. Welcome on Shanifabu Official on YouTube channel.